je signe une zoga pe. Narazinyo indi umusore maze kugira imyaka 24 sinigeze nongera kunywa ikintu inzoga n'itabi ryo kunywa irisigaraye nayiretse mfite imyaka 25 ntabwo twari dufite ziriya gitari electrique niyo mpamvu ubu mfite gitari yakandagiye mu Rwanda bwa mbere electrique bwa mbere nayiguriye icyo ndayibika ubu ngibika iri mu rugo. Mukuru wa muzika nanjye mpita nitabira kuko nanjye ndi umucuranzi nibyo rwose. Hanyuma nk'umufana wawe uzaza kukureba muri ni festival cyangwa ni sinzi uko mwabyise muranabituganiriza uko igikorwa cyitwa muri rusange pako ni ubizi uko cyitwa icyo gikorwa ubundi numve pako nawe yarajyamo kugira ngo ajye kunganira hamwe na hamwe. Hanyuma itariki batubwiye ko ari ku itariki 2021. Ego hanyuma kimwe kizabera hano mu mujyi muri ka Free Zone. Imyiteguro y'icyo gitaramo ugeze kuri Bakanyaga Abdul. Kuri ngiyewe mpora niteguye rwose ntabwo ari byo nitegura none. Okay. Hanyuma tuzabona Bakanyaga Abdul mu yeshusho azaba ari wenyine azaba ari kumwe na ya bande bimeze gute? Mu by'ukuri mfite bande abantu bose barayizi. Mfite bande mpora na bande rwose ntabwo niba abandi kandi ukubaza. Rero du sharing n'abandi bagenzi bagiye bagenda bakubaza ibibazo by'amatsiko bagiye bafite. Yego. Wahisemo makanya gugendeye kurusha. Icya mbere un peu de respect. Ngewe yo mwise mwita papa makanya Abdul. Ni mubyeyi w'umuzika. Ni aragati ya mamonima zikiriho. Monument ya muziki y'u Rwanda. Uyu munsi hari indirimbo ze zo yakoze zirimo kugaburira urubyiruko bazisubiramo. So di respect alors wa kwiziza umunsi w'umuzika gute utari kumwe na monument. Niyo mpamvu ku bijyanye se kubana n'abasaza bakuru by'umwihariko bagomba gutungwa n'ibihangano banakoze ku bijyanye n'ubushobozi cyangwa se icyo mwabageneye byo bimeze bite byerekeranye nibyo twamugeneye ahubwo byerekeranye nibyo we yatugeneye. Yego musaza niwe ugiye kutugaburira amafaranga ntabwo ntacyo mwamuhaye amafaranga ibyo ngibyo ni wowe uhereje papa wawe miliyoni 20 akubariye fagitire ye kuva wavutse kugeza aho wakuriye wowe wabona amafaranga yo kumuhemba byabigoye nuko ngo gutegereza se kwishyira muri ka Free Zone ni mu buntu kandi umuntu ashobora kuba asaba abasaza nuko wenda mutabahaye agaciro kugira ngo bashyire ahantu abantu batabuze nibura ko kugira amafaranga runaka batanga kugira ngo binjire kuri ka gaciro n'ubundi ko komeza gusigasira umuziki kuki mwatekereje ku gitaramo kugira icy'ubuntu yari bunani abacuranzi bashatse kohereza abakunzi babo. Yego ni umunsi wacu ni umunsi mpuzamahanga w'umuzika ni twebwe twagombaga kugaburira abantu. Ubwo ni season ya mbere tuzakomeza tubane n'indi myaka cyane rwose kubera ubu aho bigeze ntabwo tuzongera gukomeza gufunga amaboko ngo kubera ko umunyamahanga ataduteye inkunga cyangwa iki turabanza kwanza hagati yacu tushyire ubushobozi dufite hamwe n'abavandimwe hanyuma inkunga ize nyuma. So niba ari byo wabita season ya mbere reka tubite season ya mbere ya auto project. Yego murakoze Makanyaga nshaka kugira ngo bwa mbere ngushimire kubw'igikorwa cyiza ugiye gukora cyangwa se ugiye kwitabira ariko nshaka kugira ngo nakubaze ikibazo cya mbere kirabaza ngo ese umuziki w'uyu munsi ujyanye n'umuco
ubona gute cyangwa se mu nyumvo yawe uyu uwumva gute ikibazo cya kabiri ndaza kukubaza urumwe mu basaza cyangwa se urumwe mu bantu nakwita ngo ni inararibonye muri uyu muziki umaze kufite na mateka menshi umuntu adashobora kuba yavuga ngo ayarangize ariko uyu munsi dutewe n'ibyishimo no kukubona usigaye ukora icyo nakwita ngo ni ubufatanye cyangwa se no guza imbaraga n'abandi bahanzi bakizamuka kandi byiza cyane ese ubona ishyiga ryawe cyangwa se ubona rya shyiga ry'inyuma washyira kuri uyu muziki kugira ngo ukomeze uzamuka uzamura inganzo ibyo ubona bikwiye cyane cyane ko hari abandi basaza cyangwa se abandi bantu bumva ko mwakuriye muri generation cyangwa se mu rungano rumwe batumva ko bashyigikira uwo muziki ubyakira gute kuba umuntu yaza akakubwira ati papa ndagukunda ariko nshaka kugira ngo mfashe dusubiremo indirimbo wakoze urakoze cyane ubundi muzika niki umuzika niki muzika ni uburyo bwo gushimisha amatwi n'umutima yego mu gihe mvuze ngo muzika y'ubu niyo hambere icyangombwa nuko abantu bishime nta kindi byo hambere byose ibigezweho tubireke mvuze ko ubu ngubu kera twandikishaga intoki n'ikaramu none twaba dukoresha amashini twavuga ngo tubigeranye aya ntabwo byashoboka byose byagize akamaro muzika njye mbona ko ngomba guteza imbere muzika kuko nayikunze kuva nkiri umwana nkabona ko sinshaka kuzaruhira ubusa nibura nzasige inkuru y'umusozi guhuza imbaraga n'abantu banzi bakizamuka nk'uko ujya ubikora ni byiza cyane nizo mba aba bahanzi bato nizo mbaraga ubu ngewe ndimo ndagenda nigendera ejo bazasigara bavuga inkuru yanjye ntakiriho urumva ko ari amahirwe akomeye cyane yego ese birashoboka yuko buri muhanzi wese kuko bitewe n'izina ufite cyangwa se ubona naribonye ufite n'imyaka umaze hari umuhanzi ushobora kuvuga ati yavazimye akitinya akavuga ati sibona amubwira ko akanyumva buri wese ntujya ubona nkorana n'utwana twiga tugezamuka tw'imyaka itandatu mbona tuza mu rugo bagatangira bati twereke nkababwira muze mwishyire imbere iki mu minsi mike bati reka noneho tugaragaze ibyo watweretse tukabigaragaza njye nicyo muzika niko numva nayikora singombwa kuyibika mu mutima wanjye no mu mutwe wanjye gusa numva yagombaga gusakara hose muzika ikogera wakoze igitaramo cyo kwizihiza imyaka 50 maze mu muziki uyu munsi rero mugiye kongera gutaramira abagukunda n'abanyarwanda muri rusange umuntu witabiriye icyo gitaramo uyu munsi rero nibuze kongera kwitabira araza kubona ibihe itandukaniro musaza aho itandukaniro rirahari kuko burya nta ibihe ntibihwana n'ibihe ntibihwana ubwabyo uzambwira ku wa mbere n'uyu munsi ku wa gatatu ntabwo bihuye ubu hari ibintu hari icyo bazabona nabo bazabitekerezaho kuko ntagomba nicaye ubusa hanyuma nk'umurigendi ntabwo dushobora kugenda tutakubajije kubona umuziki wa live kugeza muri ino minsi uko uhagaze unadutandukanyirize aho ubona bitandukanira n'undi muziki usanzwe nkaho ufite inararibonye muri ibi bintu ubundi muzika ngiye kunyibona live niyo muzika navutse mbona live ariyo muzika urumva n'abandi bawukora ntabwo nabagaya uko bawukora barawukora mu bushobozi bwabo bafite ariko iyo ucuranga reba nk'ubu dufite amashuri hariya i Muhanga uriya mayiti popo yakoze akazi gakomeye cyane mu ndetse abahanzi bashoboye bahemba uriya mugabo kuko kiriya gitekerezo yakimbwiyeho akigera hano mu Rwanda mubona tubonana bwa mbere ati ngiye ndumva igitekerezo cyanjye ari ugukora ishuri rya muzika ati kuko hano nta shuri rya muzika nza kumutekerereza uburyo twize muzika hariya kuri Stade Amahoro byo kwirwanaho twigaga buri cyumweru hari umudamu bita Galine w'umukanadiyene n'umugabo bita Galambioto w'umubirigi noneho hakaza n'abasirikare na ba Rodrigue Karemera buriya Rodrigue yari professeur hariya twiga muzika twarize tugerageza kwiga ariko ntabwo twagejeje aho popo agejeje kuko popo hagejeje iyo ndebye bariya abantu ukuntu bacuranga nanjye manika amaboko uyu munsi wa none se iyo urebye bande zihari ni wowe ni Mara
mungine wana ni generasyo za achena. Na mungine njezuko ukona wasi mbraviza agora nako ilakwekona generasyo ni nizichuwa. Baza abasa abantu simbura barahari rwose barahari kandi ku buryo bwizewe kandi bo babyize twebwe twaruguhondagura umuntu akakubwira ngo curanga ngo uyu mugozi nubwo babyize mara barusha ntabwo tuvuga ngo twabarusha kuko ubundi umuntu wize Non, buriya bafite buriya umenye umubajije inkomoko ya muzika yayigutekereza ariko nge nyigutekereje wasanga hari utuntu ngenda mburamo kuko nabyumvise gusa nigeze byiga amateka ya muzika ni maremare tujye dushima ikintu kigezweho tujye n'ikibigezweho tujye tubishima makanyega mbabarira nkubaze kintu kibazo gishobora kuba kigoye ariko mu rundi ruhande ni ibitekerezo nagiye mbona kubyo abantu bagiye bavuga bakibaza ngo umusaza makanyega bitewe n'idini asengeramo cyangwa se imyemerere ye kumubona ari mukaba arimo gucuranga kari gitwa kashobora kurimo gucurangira wenda abanyweye vino cyangwa se ko vino tuzi neza ko ari umukobanyi ngo nibya bishobako byaguteza n'ikibazo cyangwa se byatuma n'ideni usengeramo nta kindi kibazo bya nikosa nikosa nange ndarizi ariko hari icyo nirinda kugira ngo ntakomeza ryakosa ngo ribikosa rishobora kugira icyo ritwara icya mbere nge sinywa inzoga pe niyo bya narezi inyoye ndi umusore Maze kugira imyaka 24 sinigeze nongera kunywa ikintu inzoga n'itabi ryo kunywa irisigaraye nayiretse mfite imyaka 25 ntabwo nongeye kunywa mbikora ari ugushimisha abantu wa wundi winywera abayishima nanjye mushimisha nta kindi simukubita simwiba simukora mu mufuka nawe nta nkora mu mufuka no kumushimisha nanjye nkataha mfite icyo nshyira mu mufuko nshobora kugenda kikangira icyo kimarire ejo nacyo bikubangamira ku idini usengeramo cyangwa se aho uteranira nta kintu bibangamira ku idini usengeramo cyangwa se aho uteranira hari abantu bavuga kwinshi bavuga kwinshi hari uwo abona ko bitameze neza si byiza ariko nanjye hari icyo ngomba kwigengeseraho cyane kidashobora kuba cyabangamira undi nirinda kubangamira abandi kurusha uko dushi icyambara umuyobozi abo mu mara nawe twiza tubabona byagenze gute urabona ko uyu munsi ntabwo twari kuzana amabandi 20 bose hano ariko abo twebwe mubona tubahagarariye bose nta kibazo nta mpungenge ko ku munsi nyirizina twababura none oya biriya ni ibintu ntabwo twebwe iyo turi hamwe ntabwo ka gaciro ko kuvuga ngo ngiye ndi superstar njyewe ndi igiki ntabwo bitubamo tuba turimo kwishyira hamwe kugira ngo turebe ejo hazaza wenda ejo cyangwa ejo bundi tujya kubona ifaranga rimwe ugasanga bishyuriye abacuranzi bose imitiweli ejo umuvandimwe ashobora kurwara ugasanga ya rimwe twabonye riramutabaye nuko turimo kugerageza kubaka umuryango wacu w'abacuranzi ako kantu usakantu generasiyo cyacu zabigiraho kumva nyine ko mwumva muri mwebwe muri kuri leve imwe nyamara ugasanga abana baje uyu munsi bo umwana nyine arumva yabyimbye bitewe n'uturimo tunganye imana nakoze albumu wagaye njyewe njya mbwira abo nkuriye ikintu cya mbere ni ukumenya gupatana kuko iyo bakwigishije wize ku ishuri ugomba kumenya gupatana numara kumenya gupatana ugire disipuline yo kuba mu kazi icya gatatu umenye guca bugufi uwagukuriye uzarya amafaranga yawe uzaba superstar mu rwego rwawe amafaranga papa makanyaga akorera siyo papa akorera iyo nkorera siyo abana yego ariko genda upatane ukwawe nugaruka mu muryango usubire ku mwanya wawe
nanicyo kintu nabwira urubyiruko koko tugize amahirwe tubabonye kuri pano mwe muri babiri muri abari legend buri wese mu myaka yiwe nagira ngo wenda duse nk'abasubira inyuma gatoya ugira icyo ubwira makanyaga dore tubonye umwanya wo kugira ngo tube turi no kubifata uko urugendo rw'uraruzi cyane ari ntekereza ko arimo wigiyeho gira rero dusangize moment ze ugiyuzize zero marika mu mutwe wawe nagira icyo umubwira nk'ubutumwa nawe umugenera aho muri legend muri kumwe papa icyo nakubwira ni kimwe imana iracyakurinze kandi imana izi impamvu yakurokoye mu minsi ishize igihe waruta meze neza ikaba uyu munsi turi kumwe nawe ramba ramba imyaka ijana rwose kandi tuzakubita umuziki igihe nzajya nubwo udahari wagiye mu kazi kawe nange ndi ahandi ujye unyemerera nkishemo uturirimbo tubiri twawe rwose kugira ngo abantu bishime ubere ambasaderi pe nta kibazo pe akabazo kamatsiko tunasoza nshaka kugira ngo mbaze makanyaga nk'umuhungu wawe cyangwa se umuntu wahaye igifunguzo cyo kuvuga ngo uyu munsi uramutse uvuze ngo mu myaka ngezemo sinzakomeza gukora umuziki cyangwa se ndabihagaritse ninde wamfurawe ninde bo hari benshi ni benshi ni benshi cyane ho muri kina music barimo kandi urabona ko bateye imbere yego hari abana banjye nabo hari uwitwa Fataki Hamdani Makanyaga afite gitari azigi aracuranga basse niwe ubundi bassiste wanjye bo hari umurukuru we ari muri mu mahanga araririmba na Nasoni ngo ni umuhungu wawe na Nasoni ngo ni umuhungu wawe abo bose n'abahungu banjye abo bose abenshi n'abahungu banjye yego ni benshi cyane ni benshi nizeye ko nindyamira akaboko k'iburyo bazasigara bakora ibyo nakoraga kuko ntabwo abantu bazankumbura cyane bazajya bumva kanyaga mu gusoza agira ngo twaganire byinshi tunagushimira ko waduhaye umwanya ariko turagira ngo tubaze nawe dusharinge mu mateka twe turabona ko turi abajene tugereranyize mugitangira umuziki uko konseri zabaga zimeze n'ukuntu byagiye bizamuka byazamutse ubireba tugereranyiriza duhe icyo kigeranyo uburyo umuntu dukurikiranye ishusho y'ukuntu umuziki w'u Rwanda wagiye utera imbere na moment zagiye zikubaho muri ibyo bihe byose n'udukoryo twagiye tukubaho cyane ko bivugwa ko ngo nawe wari umunyadukoryo ukiri umusore dutangira umuziki ubundi najyaga kurunguruka mbere nabanjaga kujya kurunguruka hari abantu b'abasaza bacurangaga hano mu mujyi bafite orchestre yitwa African Jazz akaba niyitwa Rock and Jazz bavuzaga trompete gusa amatrompete n'ingoma bavugisha ibiti twajya kurunguruka tukareba ukuntu abakobwa beza babyina n'abasore beza twari abana ndatekereza ibyo hari n'indi orchestre yitwaga TPM Jazz yabagipushi bavuzaga za accordéon hano kuri cafe yo muri mirongo hari muri za mirongo itanu n'icyenda itanu na karindwi itanu n'umunani itanu n'icyenda mirongo itandatu ibyo bihe noneho tukajya kurunguruka ukabona umuntu afite gitari imwe arimo gucuranga bamushyiriyeho mikorofone gutya bamutezeho mikorofone kuri gitari ntabwo twari dufite ziriya gitari elegitirike niyo mpamvu ubu mfite gitari yakandagiye mu Rwanda bwa mbere elegitirike bwa mbere nayiguriye icyo ndayibika ubundi ibika iri mu rugo ariko muri iyo myaka hari amateleviziyo yabaga hari cyangwa nta televiziyo yabagaho hari amaradiyo ndetse na kasetofone zaje kuza nyuma ahubwo mbere hari amafono ibyo bita ifono bashyiragaho amadisike nantuza n'amaturne disike nibyo byakoraga urumva nanjye noneho ntangira kujya nkunda muzika kubera ko njya kurunguruka nkareba ukuntu abantu bizihiwe ukuntu hari n'abakobwa beza cyane beza pe babaga ari beza noneho tugeze aho nza gutekereza ko ngomba nanjye gucuranga ariko nkaba narabikunze kera nkiri umwana ndi muto ndi Bujumbura hari umugabo bitaga Wendo Kolosoyi uwo mugabo yavuzaga bamushyiraga kuri fono ukabona abantu bose barahagurutse
barabyinye uri we mu rugo akabyina none uwe ndokolosoyi nkamukunda ntamuzi none sinzi uko naje maze ndi mu wa kabiri w'ikibura mwaka ntuza gardien noneho aza kuza Bujumbura ariko abari bakomeye noneho bukeye kuwa gatandatu aza kujya muri Cercle Sportif none papa amfata ukuboko ajya kumunyereka aracuranga ndamureba mfite imyaka itanu mbwira papa nti papa nturabizi nti nanjye nzacuranga tu aranseka rwose aranseka umusaza aranseka ageze haragenda kuko amaze tumaze havuye tumaze nk'icyumweru arangurura ka harmonica ajya nkavuza hafi biranga ariko amahirwe make papa yaje gupfa yaje kwitaba imana mfite imyaka munani yagiye atarave n'ukuntu uzabigihanganye muri no urumva noneho mama atugarura i Rwanda turaza tuje mu Rwanda tuje mu Rwanda ejo bundi mfite imyaka 19 niho natangiye gutekereza kwiga gitari nsanze umwana arimo kwiga gitari yafashe gitari yabari abasore hari abasore bigaga muri Saint André hano umupadiri witwa Grendere yari yarabaguriye za gitari zo kwigiraho noneho isa bakapoka bari bacumbitse wabo uwo mwana noneho ndagiye nasanga uwo mwana afite gitari arimo kududura ariko akakora utuntu akakora kamwe umutangiza ndamubwira ninyereka kukana uwo mwana arakanyereka amaze kukanyereka numva ndavuga nti nanjye bya bindi nabimenye noneho nkora ibishoboka byose ndamubwira nti noneho umunyeshuri nazajya ajya kwiga mu gitondo iyo uzindukira iwanjye uzane gitari twige nzajya nguha amafaranga y'icyayi 20 icyayi na capati bitangira gutyo ubwo mbese noneho nabona n'umuntu naba hari umuntu witwaga Habineza Shabani yari azi gitari hari umuntu witaga Ngamije Sef na yari azi gitari n'umuntu witaga Munyi Waziri ariko naje kwigishwa n'uwo Shabani Habineza kandi akajya nyigisha ibyazi uko abizi nabo aho niho natangiriye muzika birangira ubaye umunyamuziki be umunyamuziki recording indirimbo yawe ya mbere yamenyekanye harabarubyiruka nirwo rwinshi rusigaye rudukurikira aba bifuza kumenya nk'ayo mateka bayakumviraho indirimbo yawe ya mbere yamenyekanye mu gihugu hose wayikoze ryari yamenyekanye muhe mwaka yamenyekanye 73 73 hari indirimbo ebyiri nari narakoze icyo gihe imwe yitwa ngo Roza sanga ababyeyi Roza ukababaza ababyeyi bawe indi nza gukora indi yitwa ngo nta byago nabonye ngo gukunda umukobwa ejo ukamujyana utamusabye iwabo izo ndirimbo nizo nakoze za mbere batangira kuzumva batyo noneho bigeze 75 aho orchestres noneho nyarwanda zitangiye kuba abana bafite za gitari ubona bashaka gukora za orchestre ubwo nakoze iriya ndirimbo rubanda ntibakakoshye rubanda ntibakakoshye niyo ndirimbo icyo gihe kandi twibukiranye ko nta televiziyo yari yakaza mu Rwanda mwazimenyekanishaga gute twajyanaga kuri radio Rwanda mbere warabanje ukandika amagambo warangiza ukajyana kuri radio Rwanda yo gukorera bakareba ko amagambo yawe akoze neza noneho bakareba ati amagambo hano iri jambo rivuze neza ririhindure ugataha ukongera ugakosora ukongera ukazajyayo bakareba ati noneho uzaze kuwa kabiri uzaze kuwa kabiri ukore kumwe bari kwandingaga rimwe nta gusubiramo ahubwo mwararirimbaga warangiza bakakubwira baturiya yaririmbye nabi mukongera mukabisubiramo ugatangira buri kintu cyose cyabaga gifite mikorofone nuko iyo ntuza studio twari dufite niyo ngiyo abantu baje kugira amahirwe bakaza kubona studio nyuma n'impara nabwo byari bifite impamvu ariko niba mbyibuka neza mwe mwatangiye mbere y'impara twebwe twatangiye mbere y'impara impara yari itarabaho impara zaje kuza nyuma bavuye za Rubumbashi basanga turi aho Se makanya ari mu bantu mwatangirira rimwe hari umuntu ukiva mu muziki buriya wenda muri ibyo bihe cyangwa muri za 70 na ubwo twatangiriye rimwe
sina ndumva ntabo Mimira Rose nuweje ubundi Mimira Rose nawe yaje nyuma yabaye hunyuma yabaye hunyuma yanje ariko ashobora kuba yari yaratangiye mbere kuko babagiye irumbashi kandi niho bavuye babaje bagerageza gucuranga ashobora kuba bari bariho ariko tutari ku ahubwo umuntu witwa Dr. Bigira Nkana nshobora gukeka ko yaba ari no bigaruka Iber imbanza ari za bujubura kuko bigaruka Iber nawe hari akantu yigeze kunyereka rimwe nawe arimo kwiyita bo bamasabo bo baje nyuma yanjye ho gatoya kuko ubu bigaga babikoraga biga muze ngo uwavuga ko kugeza ubu mwami wa muzika dufite nkuko Paco yabivuga ari mwebwe ntago yaba beshye nino by'agaciro kuba twari tugufite bakanyaga tunakubwira ko turagushimira cyane ko witangiye no muziki hari byinshi wanyuzemo ngira ngo ngiye nkanje ndabyo zawe kabisa ndaziguhaye na bagenzi banje murakoze cyane ibihangano twakoze hambere kugeza ubu nibyo bitumye tugeraho tugeze kuko abenshi barabikunze ari abana barabikunze na ari n'abasaza barabikunze nubwo bitamamaye cyane ku maradiyo ku banyamakuru kuko abanyamakuru ntabwo bashaka kuzishyiraho ibyo ntitubitindeho cyane hari abanyamakuru batifuza ko zajya ariko hari n'abandi bari bazishyiraho rwose ku buryo bwumvikana ariko turagumva nabyo turabyumva turabikurikira ariko byose biterwa n'icyo umuntu akunze ku mutima ntabwo wamurenganya umuntu urumva indirimbo zacu n'indirimbo burya icyo nkubwiye igituma indirimbo iba nziza n'amatwi yuwumva yuwumva indirimbo njye ushobora kushyira indirimbo njye sinyishimire ntibishobora kubuza ko Paco yaba yishimiye icyo gihe indirimbo zose ngiye nziha agaciro kamwe yaba twaga indirimbo zose agaciro kamwe twagiraga twamenya agaciro k'indirimbo twamenya uburyohe bw'indirimbo neza cyane nk'ubu ngubu njyewe ndacyashimira Imana umpamagara mu bukwe aba ashaka kugira ngo muririmbire wanyeretse urukundo rurambuye abashaka kunyimuririmbira niya kera icyo gihe ndashima nkabona ko ari amahoro mbese ifite icyo bimariye n'uyu wiririmbiye iy'ubu nawe afite ukwe nawe abigenza burya indirimbo ntishobora gupfa ubusa abartiste babiri njye sintanga amanota ariko njye nzi ko muri iki gihe dufite abahanzi beza gusa njye icyo nkubwira ni uko dufite abahanzi beza njye nshobora nicaye gutya nkamugira inama numva yakora ibitangaza biruta n'ibyo bariya bavuga ngo muri Nigeria bahe bon njyewe sinshobora kukubwira ngo ni kanaka njye nzi ko dufite abahanzi beza gusa baba gahunda ni yayindi 21 z'ukwezi kwa gatandatu zaba ari kuwa gatanu muri Car Free Zone kwinjira ni ubuntu gutangira ni 9 kugeza 5 z'ijoro amarembo azaba afunguye kuva 6 z'amanywa icyo kurya icyo kunywa kirahari kwa gatandatu 22 z'ukwezi kwa gatandatu zaba ari kuwa gatandatu hano muri Heartland Nyamirambo Cosmos Paco XL Papa Makanyaga Abdul de la Rumba International tubavangira umuziki wose w'ingero zose ku buryo abantu bose bisanga icyo kurya cyo kunywa kirahari hose kwinjira ari ubuntu kubera ko ni umunsi wa muzika ni icyumweru cy'umunsi mpuzamahanga w'umuzika tugomba guteramira abadukunda bose
so nuko bimeze twatewe ingunga turashimira cyane Escol kuba yatwemereye kudutera inkunga B1 ku nkunga yaduteye ndetse Mopas kuba yaduhaye imbuga Cafrizon hamwe na Heartland ku byose irimo byiza irimo kutukorera murakoze cyane namwe murakoze cyane.